稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别turabakunda cyane kwizera Yesu TV hano dukore ibiganiro bitandukanye ni kuri Alarme Alarme Ministries ni ikigo kiza cyane gifite ibikorwa bitandukanye kandi bishingiye cyane cyane katuvuge ngo kwiyoboka mana ndetse no bisata bitandukanye by'ubuzima busanzwe imibereho myiza ndetse n'ubukungu hano muri iki kigo cya Alarme uhasanga amacumbi meza ukasanga amasalle de conference cyangwa ibyumba wakoramo inama ndetse no gutegura ubukwe uhasanga ama jardin jardin nziza zitandukanye aho wakorera ubukwe n'ubundi hasanzwe hakorerwa ubukwe nanze kuvuga ngo amakwe atazajya mu Nyarwanda nkosora ahubwo hakorerwa ubukwe butandukanye uhashyira amatente rwose ugasanga haraberewe haba ibikorwa byinshi guhakorera amahugurwa barakwakira cyane ni Kagugu hano Ikagugu ni isuherereye tuvuge mu gakiro ka Gisozi werekeza n'ubundi zabatsinda cyangwa za Kagugu ni buryo bwawe ujya kuri centre ya Kagugu yuvuye za Nyarutarama iyo ngiyo ni ibumoso urenze urusengero gato rw'abagatolike niho kuri Alarme wasanga amazu meza aho wacumbika nyine ukaberwa neza ndetse ukabata n'amafunguro bakora catering bakora ibintu byinshi kufata makwe bakora commande bagateka ni byinshi bakora byiza cyane hano kuri Alarme niho dukora rero niho wadusanga nubwo icyicaro cyacu nka kwizera Yesu TV kiri muri Leta z'Ubumwe za Amerika ariko twebwe tugiye gukora dukorera hano kuri Alarme Ministries ko ariho hano usanga nanone habereye hari amahumbezi ni heza bafite ibyiza ikaze kuri mwese mbana natwe kwizera Yesu TV ndi kumwe na Sugira Steven Evangeliste International National et International uyu muvuga butumwa mwiza kandi mwese murabizi ko abishoboye Imana yimuhaye nyuma y'ibyo wowe utekereza cyangwa wakwibaza kuri we kubera ko rimwe na rimwe ari ukuntu abanyarwanda n'abantu batandukanye bajya bashaka kujya kwanariza ibintu bitanarizwa ahubwo ntimutekereze ukuntu Imana yahamagaye umuntu ku giti cye nanjye yarampamagaye buriya kuri mikoro uje twakirana ni nk'uko uje kuri mikoro mwivuga butumwa wakirana na Sugira Steven umva ntavuze neza mwe ngira ngo nibyo buri muntu mavuta ye dusoza abantu bose badukurikiye ikindi tubabwire buriya clama kubyo waruvuze tugashaka kubwira abantu yuko buri umuntu wese muri kariyeri ye afite ibintu ashoboye kandi ibintu ashoboye wowe ntiwabishobora kandi ibyo wowe udashoboye wowe yabishobora tugomba kubahana rero murakoze cyane yego wakira nanjye kuri mikoro ntumushobore wakira nawe mvuga tuma ntumushobore nkuko nawe wakira nawe mu bukungu ntumushobore nkuko nakira nawe mu cyo bita amategeko simushobore ibintu byose ni magereranye afite umusozi agomba guhagararaho alright ibyo byiza rero turamwakiriye ni Sugira Steven Ngendi Clement Bagemahe Sugira Steven turakwakiriye kwizera Yesu TV kandi abadukurikiye bose tubaye ikaze turabakunda kandi turabemera ijana ku ijana ahubwo dushobora no kuba twanarenza kuko batwemeje ijana ku ijana ariko twe tugomba kubarenza kuko badufasha gusharinga na comment na like byose ubundi ni abaraze ntanubwo twakirirwa tubishyira mu mibare ni ibirenze byo nyine urakoze cyane Sugira Steven turashaka ngo tuganire ku kintu kitwa nizihe ngaruka mbi ingaruka inyungu ni ingaruka mbi ku byamamare mwivuga butumwa mu Rwanda muri Bibiliya n'ahandi ku isi tujye kuvuga ingaruka mbi ni inyungu ni ingaruka mbi ku byamamare mwivuga butumwa mu Rwanda muri Bibiliya no ku isi dutangirire mu Rwanda kuko numva byagutse nitangira mu Rwanda ubundi turashaka kubanza kubibutsa abantu ko bintu nta muntu wamamaramo ahubwo nitwe tubyiyita cyangwa abantu bakabitwita ariko ibintu byo gukorera Imana bibiri dutegeka ko ngo niyo byakozwe ngo tujye tuvuge ngo ntaba ari twe ahubwo izina rya data bariryo rihabwa iki icyubahiro bibiri navuga ngo nimubona bibaye ngo mujye muvuga ngo twe turi abagaragu b'imbura mu maro atari uko bakuyeho ko wakoze ahubwo ni uburyo bwo kwicisha bugufi cyane kugira ngo utazabyita ibyawe hanyuma rero nicyo kibazo nyine kigenda kiba tukabyita ingaruka cyangwa se n'ibindi bigeze babaza umugabo yitwa Ben Hen abantu baramuzi ku isi
ubwo nditiza rya jambo rovuze nge ntemeye tumwite cyamamare kuko azwi n'abantu benshi nta kibazo baramubajije bati kubera iki Imana igukoresha ibitangaza byinshi dusobanurire ni umuntu nyine ukoreshwa n'Imana ibintu byinshi abantu barabizi arababwira ngo ahubwo Imana iramutse idakoze cyaba ari ikibazo ngo kubera ko Imana yatsindiye isoko ryo gukora ibitangaza igihe rero Imana itadukoresheje nitwe tuba dufite ikibazo ntabwo ari Imana ibifite ikibazo rero muri za ngaruka wavugaga mbi abarizo duheraho ikintu cya mbere kitwica ni ukugera hagati mu bintu twaratangiye neza tugatangira kujya tubyiyitirira nyirabyo akadukuraho amaboko tugasigara twikoresha ubwacu nusoma bibiliya abantu badukurikiye ayo mateka barayazi bibiliya iravuga ngo imyuka mibi yavaga mu ijuru ikaza kuri Sawuli kandi mu ijuru nta myuka mibi haba icyo bigenda gusobanura ni iki iyi Imana yagukuyeho uburinzi buri kintu cyose kikugeraho ububasha nta burinzi bugifite sibyo rero nicyo ujya wumva ngo cyabaye ingaruka mbi ujya kumva ngo umuntu yari pasiteri ngo byagenze bita yari umudiyakoni byagenze bityo uyu yari umuririmbyi uri hejuru kugira ngo nabyumve neza mbabarira uzasanga umuntu araje aririmbye indirimbo y'Imana abantu barayekunze album yose amaze imyaka ibiri itatu abantu bamwemera ine itanu hanyuma ntapfe ntanagwe ariko tukamubura burya aba yagihekere yapfuye ntiyanaguye ngo avuga ati sinyiririmba indirimbo zihimbaza Imana cyangwa se ntabwo nyiriho nyine ariko azimye azima nyine gute ni ukuvuga ngo bwa budahangarwa uba bwamuvuyeho iyo niyo ngaruka ya mbere ni ingaruka ku byamamare mu Rwanda mu bivuga bituma mu Rwanda ubwo niho twavugaga muri rusange nta nyungu aba yagize rero abanje kugira se inyungu mbere yuko agira ingaruka mbi uravuga inyungu z'ibifate kaze hariho hose oya twebwe ubundi iyo dukorera Imana batubwira ko tuzahembwa oya tujye mu nyungu oka tujye kutandukanya ingororano n'inyungu mu ijoro bazaduha ingororano ariko tukiri mu isi tubona inyungu Yesu Petero oya twe turabizi urabizi kimenyetso kimenyetso ajayo nuko nzajyayo nicyo kimenyetso nitwa Jehova yire kugira ngo byumve mu makuru n'abadukurikiye babyumve baravuze ngo ndahamya neza ko tutibeshye kugukurikira ni byiza nacyo bidutwaye kugukorera ubundi gahunda y'uko umuntu azajya mu ijuru ugiye mu bimenyetso bifatika wahita wahura n'amahame atabyemera ariko Pawulo yarabisobanuye yaravuze ngo dufite ibyiringiro yakora yaroyizi ntabwo ari yaroyizi ahubwo aroyizi iririmba aroyizi agira korari nese dirije ariko ari niye abariya dirije ntabwo nayo imisanike ko nawe uri dirije urabizi ngeze indirimba nigeze kuririmba muri korari baranyirukana ngo ijwi ryanjye ntabwo bijyanye none bibagirwa ko abantu bose batagomba kuririmba ari abagomba guterura ibyuma abakoze kosa agiye akora mu ivuga butumwa aho tubamira dore zo bwoba tugiye muri korari tukajya dusohoka tugiye mu giterane bakabagwira ati nta muntu wavuga ijambo bagahita bantwara banitirirwa ko turirimbamo bahombye ntabwo bahombye neza uziko muri korari ari umuntu utagirijwe ariko ufite ingufu ufite ingufu cyane ku buryo mugiye muri soruti pine rikavamo ahita arikora rero kwikorera ibyuma rero nababagomba kuba noneho ingororano rero zo tuzazibanira mu ijoro hanyuma inyungu tuzibona hano Petero yabibajije Yesu yaramubwiye ko twasize ibintu byacu tukagukurikira bizagenda bitaravuga ngo mukiri mwisi nzaba kubira inshuro ijana ariko hirya y'ibyo hari ubugingo zino nshuro rero ijana hari abantu Imana izikubira bakibagirwa intego y'urugendo sibyo ubundi mu rugendo habamo ibintu bibiri hari intego yahujya hakaba n'impamba yo mu rugendo ibintu tubona hano mu isi ni impamba rero ntabwo impamba igomba kutwibagiza intego sinzi niba nkurikiye ni ukuvuga ngo niba impamba ikwibagije intego impamba n'ubundi zashira utaragera aho wajyaga sibyo abantu wenda bamaze iminsi muri ibintu by'iyobokamana bashobora kuba bazi indirimbo ngira ngo ni iya korari ya Kinyinya iravuga ngo bamwe muri abo banyamahirwe ngo abandi abo banyamahirwe babaciye ibihanga abandi barundwa wa mabuye
babateka mu mavuta cyabaho cyangwa arasinziriye abona girembo riri hafi ndetse gutabarwa kwabo no kuvuga ngo yacyabaho korari kinyenyane irahari oya niko nekereza dore cyo ndakubwira no kuvuga ngo intego bemeye no gupfa barabipfira ngo babonaga irembo riri hafi ngo kandi umukiza bari hafi none Paul nakumwanditse w'Abaheburayo sorry yaravuze ngo abo bose bapfuye bakizera ngo batarahabwa ibyasezeranijwe impamba yari yabuze ngo ariko babirebaga bari kure bakabyishimira ngo bigatuma bakumbura gakondo ngo iyo bataza gukumbura gakondo bari gusubira aho bavuye ngo bari bafite n'uburyo bwinshi bwo gusubirayo kandi ngiye kukubwira ikintu kimwe ushobora gukizwa imyaka itanu ustragoring utarabishobora ariko ushobora kugwa amasegonda 30 kugwa biroroha ariko gukezwa birakomera koze cyane aho ni mu Rwanda muri ibiri hari abantu babaye gutyo suze mu bijyanye n'iki no kuba bashobora kugira inyungu ingaruka mbi kwamamara mwivuga abatumwa mbira ngo baba benshi ahubwo Paul yabyagenze gute kuri Paul akunda kuvuga cyane mu isezerano rishya Paul araho yageze aravuga ngo mwiburana ryanjye rya mbere nta muntu wamagarikiye ngo ariko umwami wacu yarampagarikiye kandi ubuke ko yari yarabwirije amatorero menshi Aziya yose arangije ngo baza kugira ibintu bakusanya yashimiye abitwa ba Filipi bonyine ubwo turi ku nyungu no kutazibona yego arababwira ngo nakabaye ngira byinshi mbabwira ngo ariko nanejejwe n'umuhate wanyu n'urukundo mwanyeretse mu cyo gice se cy'aba Filipi Paul no rwandiko Paul yandikiye aba Filipi bundi abadukurikiye barwita urwandiko rw'ishimwe nibo abantu bonyine yandikiye ntiyagira icyabagaya rwose nubwo kubashimira abafilipi yabagaye ibintu byinshi uzasoma neza nabo byinshi cyane nawe yeze arabwira ati mwebwe muri mwe intonganya zivaye ariko urwandiko rwandikiye abafilipi abadukurikiye abahanga mu bya bibiliya barabizi nabo ndi kukubwira ni rwo rwandiko abagarati bo yageze nubwo ababwira ati mwatangije iby'umwuka none remera muherukije nibo bonyine yashimiye barwita urwandiko rw'ishimwe babagome ngo bagiye abandikira rimwe kabiri bari yagendaga abwira kabiri babaga bagiye bagenda abafilipi yarabandikiye ariko araho yageze arababwira ngo ntabwo nanejejwe n'impano mwampaye ngo nanejejwe nuko imbuto ziyongera kuri mwe buri abantu bagira ibintu badukorera n'abadukurikiye hari abantu bajya badufasha hano mwivuga butumwa akaba yakwambika ariko akagera ku rwego gatekereza ko adahari wapfa nagira ngo mbibutse ngo ni amahirwe kuba twabyemeye ngire n'abantu badukurikiye ari umukristo ujya kumva kumara kubwira ngo Imana iguhe umugisha nagira ngo mbibutse ko batabyemerewe umugisha utangwa n'abatambyi kandi nta mugisha w'ubuntu baho umugisha barawukorera uzajya kubona numara kubwiriza wabizi ibyuya umuntu afite 5,000 arabizi ko ishati igomba kujya muri dry clean ahita akubwira ngo pastor ngo Imana iguhe umugisha yatse imodoka agenda gusige mu nzira uwo mugisha krema ubwuzu uti nta kudepoje n'uburyarya ntawo ubundi umugisha abantu badukurikiye babimenye mu kubara Imana yategetse uburyo umugisha uzajya utangwa utanzwe na benerewe abatambyi nibo bemerewe reka mubwire kandi ko nabana babo yari iki n'abantu batarasobanukirwa umuntu wese wasizwe nubwo yasigururwa ariko yarigeze gusigwa abagifite authority no kwitondera ntabwo avuga mu izina rye ari uwaho avuga mu izina ry'uwamusize ahorana icyubahiro cye wakoze cyane hanyuma twageze utwari muri bibiliya hanyuma ku ahandi ku isi twumva bati ba Joyce abantu bari kwari n'abandi kwamara kwabo bafite Yesu sura n'izihe nyungu zinga ku rubuga buto banekereza ko ubundi buri wese agira igihe cye kandi agakora ibyo agomba gukora bibiliya ivuga ngo Dawidi amaze gukora ibyo Imana yashatse mu gihe cye arasinzira abantu bose badukurikiye ntabwo bazakorera mu gihe kimwe ni nama mujya mbwira abantu ntukajye ubyigana n'umuntu kuko uyu murimo umaze imyaka kandi uracyahari uranagutse Yesu yasize anabivuze aravuga ati wekerema nubwo n'abatari kukwemera ahangaha uzigira ahandi abantu bo bajya babisiganiramo njye nanabyumva muri aya matorero yacu ngo paruwase yanjye ngo banyemuye muri iyi ngo inama za ibintu nk'ibi ngo bankuyeho natekereza rwose kandi bagukuyeho nabo barakoyeho abandi nabo bagiyeho nabo bazavaho ahubwo icyangombwa bigeze bagukura mu gukorera Imana guteze none se reka gatutu tuvuga ni akahe iwanyu kugwiriza
kuruhimbi hariya nese bo ubuko oya ubuze ko bagiye badukuraho urumva bo baturiho abagukuye mu dutute bagwe gutute wose umuntu nagutsikamera uzamureke ejuri abari ndo uzamutsikamera imana irahora urakoze cyane shuti bakunzi kuri byo bavugaga by'abari abakozi b'Imana mpuzamahanga kwamamara n'iki n'igihe kandi bafite icyo bahindura bafite n'ibyo bakora bifite isi n'abantu akamaro yego nitekereza ko byaba ari byiza niba Kristo bavuga agira icyo tumarira niba ubutumwa butwungura Imana ibishimira urakoze cyane yego shuti bakunzi bakwizera su TV tugeze ku musozo hari ibaza byinshi mwibuka mana umuntu yarakavuye na kajagari kenshi mu kuvuga ubutumwa abantu benshi baraza bavuga utuntu twinshi ugasanga sometimes babere inyungu kubera ibyo bungutsamo by'amafaranga n'ibindi ariko bikaba ingaruka mbi kubo bavomye nabo basoromye bakoresheje ibipina tekinike zitandukanye ariko noneho n'abandi babikoze ugasanga bagiye kubiryaniramo kubera za nyungu z'amaturo n'amafaranga bya abantu madini menshi agenda aryana ahirikana abandi ngo bari mu biki sinzi ngo nibiki tutamenya mu iyobokamana iyobokamana ni igisata cyiza amaze gukunda nkatwe dukurikirana inkuru zabyo no gusesengura iby'iyobokamana harimo akavuyo n'akajagari gasaba ngo dushyire ku murongo nk'itangaza makuru kugira ngo abizera Kristo bazagere iyo bajya amahoro sugira Steven tubwiye byinshi bitandukanye ku ngaruka mbi n'inyungu abantu benshi babona sugira Steven nuwe butumura atanga ku bantu babikora nabi bikaba bibi nabikora neza bikaba byiza abundi ikintu cyiza cyose kigira n'ikibi nicyo gituma byivangura ikinyuranyo kibintu ndashaka kukwibutsa ko Yesu azarinda garuka hari ababikora neza hari n'ababikora nabi we yasize anabisobanuye aravuga ati tugiye kuzabagora mureke urukungu n'amasaka bikorane nyirabyo azivangurira ubu tugiye gushaka ibimenyetso by'abantu babikora neza cyangwa babikora nabi twajya mu marangamutima dukurikije abo twemera n'abo tutemera ariko iki gikwiriye ni ukumenya nyirabyo nyiri uyu murimo erega byabaye mu Bakorinto abantu badukurikiye bazasoma igitabo urwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abakorinto ibice bitatu Abakorinto bacitsemo ibice bitatu bamwe baravuga ngo bemera Paulo abandi ngo bemera Kefa ariwe Petero abandi ngo bemera Paulo arabandikira avuga ati ari njye wari Kefa ari na Paulo twese twateye imbuto njye nateye imbuto Kefa arazuhira na Paulo uwo nguwo nawe yarazuhiye ariko uturusha agaciro n'uwatumye zikura ati mugira ababayobora benshi ariko ntabwo mwagira abaso benshi umuntu wese dukurikiye ibintu njye numva ukajya kumva umuntu arifasha akavuga abantu bose baraguye gutese ngo njye ngo sinzasubira gusenga ngo abapasiteri bose ngo ni bamwe turenda gusobanura abantu badukurikiye wasengaga umuntu cyangwa wasengaga Imana uzajya kumva ngo muri COVID ngo abantu baraguye bari basanzwe baraguye ahubwo barabuze aho bagwa kugwa no guhagarara ntibigombera insengero zifunguye nta nubwo ari insengero se nizi nta mazu bateranira Maria ntabwo ari insengero insengero ni imibiri niko bibiri ivuga hariya nanu duteranira niyo mpamvu abantu baba bari buwate mu gitondo bakajya cyacu guterana kwera se kurwara cyabaho cyangwa banga ngo ntago twateranye nyine guterana kwera ni igihe abantu barenze babiri cyangwa batatu bahuje umutima ariko nabo bera ariko oya bafite gahunda yo batana ariko bari mwijima bafite gahunda bibiri iravuga ngo n'abamareka Imana ibabonamo amafuti iyo abantu bateranye bafite gahunda yo kuramya no guhimbaza Imana iyo presence ituma bezwa yego tumushimire cyane rakoze cyane ku kiganiro cyiza duhaye kijyanye n'inyungu zigaragara ndetse n'ingaruka mbi zigaragara mu ivugabutumwa mu Rwanda ku isi ndetse no muri Bibiliya sugira Steven wakoze kwitabira ubutumire mwakoze cyane Clement nshimire n'abantu bose badukurikiye ko nange ngushimire wakoze kwitabira ubutumire bwacu nange mbashimire kubana natwe kwizera Yesu TV turakunda cyane kandi mukomeze mujye mubana natwe mwumvise byinshi buri wese yitiremo yiyumvira ibye kandi amenye umurongo ahahagaze nuko bimeze ibihe byiza kuri mwese bye bye Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sisi